hari impamvu ikomeye tugomba kumva ijambo ryahindura ubuzima buri munsi. Iyo mpamvu nuko burya akanyabugabo kwigirira icyizere, kwiremamo imbaraga cyangwa se guterwa imbaraga n'ibindi bijyana n'ibyo bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubikora cyangwa kubikorerwa uhita utangira kunuka. Tugomba guhora twiyuhagira buri munsi kugira ngo tutanuka. N'ijambo ryahindura ubuzima tugomba kuryumva buri munsi kubera ko bidutera imbaraga bimeze nko kwiyuhagira. Iyo agaritse kubiyumva uhita utangira kunuka. Tugomba kumva ubutumwa bwiza buri munsi kubera ko twibagirwa buri munsi. Yitwa Laozi. Laozi ni umufilozofe w'umushinwa, umwanditsi. Yavutse hagati y'ikinyejana cya gatandatu n'icya gatanu mbere y'ivuka rya Yezu. Niwe washinze imitekerereze izwi nka Taoism. Iyi filozofiya ye yagize uruhare mu nyigisho n'imitekerereze nka Confucianism, buriya na Buddhism. Laozi ayifitemo uruhare, abandi bakamwita Master Lao cyangwa se Laozi. Bajyaga banamuhamagara Lao Dan. Ni umwe mu bacurabwenge bakomeye cyane, niwe sekuruza w'icyitwa Taoism. Tuzareba filozofiya ya Taoism ni iyi, nibwo muzamenya Laozi uwo ari we. Ararenze. Yuvuze Taoism wumva iki? Taoism se yo iyo bayivuze yo wumva iki? Laozi ni we ubiri inyuma. Nkuko dufata Socrates na sekuruza w'iby'imitekerereze, sekuruza wa filozofiya, tugafata Sigmund Freud sekuruza wa psychology, tugafata Hippocrates sekuruza w'ubuvuzi. Iyo uvuze Taoism uhita utekereza Laozi. Agakundirwa cyane rero inyigisho ze z'inkomezi. Iyo tuzigezeho rero nizo ngewe nibandaho cyane muri kano kanya twahari ijambo ryahindura ubuzima. Naho ubundi by'amateka ye n'izi filozofiya ze umuntu azabishakira ikiganiro cyabyo tubishyire muri chapitre y'umunsi. Ariko Laozi yararenze. Igeze kuba ngo biratangaje uburyo igice kinini cy'ubuzima tugiharira abantu tuzi neza ku isaha n'isaha badutengo bikarangira tuburiye umwanya babandi basobanuye byose mu buzima bwacu. Umwanya munini buryo ngo tumara turi kumwe n'abantu batagira ikintu bahomba baramutse badutengushye, bikarangira tubuze umwanya ku bantu basobanuye byose mu buzima bwacu. Noneho ikoranabuhanga ryo ryahise ribyoroshya cyane. Telefone iduhunza abantu basobanuye byose mu buzima bwacu, ikaduhuza n'abantu badafite ikintu bahomba baramutse badutengushye. Uzabirebe mu rugo, mushobora kuba mutavugana mwebwe abantu ba mu rugo, ahubwo umwanya munini mukaba muri kuvugana n'abantu batari kumwe namwe bari kure yanyu. Nawe urabizi neza hari abantu ubuzi neza kuramutse upfuye aribo baba baracyane. Hari umuntu ubuzi neza kuramutse ufunzwe ari we wakugeraho bwa mbere, kabone n'ubwo mwamubanye nabi. Hari abantu uzi neza ko uramutse urwaye aribo ba mbere baza kukurwaza, bashobora kuba ababyeyi bawe, bashobora kuba abavandimwe, bashobora kuba inshuti mizi, bashobora kuba umufasha wawe, bashobora kuba abana bawe, bashobora kuba ababyeyi bawe. Ni ba bantu nyine babasobanuye byose mu buzima bwawe. Ariko ugasanga niba hari abantu uha umwanya muto nibo, ahubwo abo musohokana cyane, abo musangira cyane, abo ukurikirana cyane, abo mureba n'ibibashimisha, ni abantu ubuzi neza ku isaha n'isaha bashobora kugutengura. Biratangaje rero uburyo igice kinini cy'ubuzima tugiharira abantu tuzi neza ku isaha n'isaha bashobora kudutengura, bikarangira tuburiye umwanya babandi basobanuye byose mu buzima bwacu. Buri kimwe cyose ukoze ubushaka kwemeza ba bantu batagukunda nawe udakunda, isaha n'isaha bashobora kugutengura, ukaburira umwanya n'ubushobozi ba bantu basobanuye byose mu buzima bwawe. Ino jambo rirakomeye. Yaravuze ngo guhinduka ubwawe mu buryo bwiza ni impano ikomeye cyane ushobora guhisi. Aranavuga ngo nuramo kubashije gukusanya intekerezo zawe zigaturiza ahantu hamwe,
ibindi bisigaye by'ubuzima bwawe bizisanga handi hantu hamwe nabyo bituje. Yaravuze ngo bisaba imbaraga gutsinda abandi, ariko bigasaba imbaraga nyinshi kurushaho mu kwitsinda ubwawe. Yigeze kuvuga ngo umurwanyi wa mbere mwiza kurusha abandi n'urwana seka. Isi uhangana nayo wisekera, kubera ko kuyirakarira ntacyo bimaze. Isi nta gihombo. Ntugahangane na rimwe n'umuntu cyangwa ikintu kidafite icyo gihombo. Guhangana n'isi rero ni umukino utazigera utsinda. Kuyirakarira ntacyo bimaze kubera ko ntibibona. Isi nta gihombo. Iyo upfuye ubuzima bukomeza nkaho ntacyabaye. Ni kimwe no guhangana n'abantu babi burya. Ntugahangane n'abantu babi kuko ntacyo guhomba bagira. Yirwanye n'ingurube mwese murandura kandi ingurube yikunda umwana. Nisi ni kimeze. Yaravuze ngo umugabo yacitse intege ikiba gisigaye ni urupfu. Ariko umugabo wifite amakanyabugabo ikiba gisigaye kuri we ni ubuzima. Aranavuga ngo kutagira icyo ukora biruta kwitwa kuhuze nyamara ntacyo ukora. Kutagira icyo ukora wabihisemo biruta kwitwa kuhuze nyamara ntacyo ukora. Aranavuga ngo umunyabwenge ni wa wundi ubasha kumenya bagenzi be akamenya intege nke zabo n'imbaraga zabo. Ariko umunyabwenge kurushaho ni wa wundi ubasha kwimenya ubwe. Kwiga abandi n'imbaraga, ariko kubasha kwiga ubwawe ni ubuhangange. Igeze kuvuga ngo uyishaka kuba umucakara w'abantu wita cyane ku byo bagutekerezaho. Uyishaka kuba umucakara w'abantu wita cyane ku byo bagutekerezaho. Aranavuga ngo ni byiza gukora utuntu duto mu buryo buhambaye kuruta gukora ibintu binini mu buryo busanzwe. Yigeze kuvuga ngo niba uhorana agahinda gakabije ugahorana ubwigunge uri kubaho muhahise. Niba ubayeho uhangayitse ufite ubwoba bw'ubuzima uri kubaho muhazaza. Ariko niba ufite amahoro kumva ufite umutima utuje kandi utekanye uri kubaho none. Ikimenyetso cyakwereka kuri kubaho none ni umutuzo. Yaravuze ngo ubuzima ni uruhererekane rw'impinduka karemano. Kugerageza guhatiriza uhangana n'izo mpinduka karemano nta kindi bigusigira uretse imibabaro. Ubuzima ni uruhererekane rw'impinduka karemano. Kugerageza guhatiriza uhangana n'izo mpinduka karemano nta kindi bigusigira uretse imibabaro. Reka ukuri k'ubuzima kuba impamo. Ubuzima ni impinduka igakujyana nazo. Yaranavuze ngo biratangaje uburyo ukumenya byinshi imbaraga zo kubivuga ziba nke, ahubwo babandi bazi biki akaba aribo bavuga cyane. Abazi ntibavuga, ahubwo igitangaje abavuga ni babandi batazi. Yaravuze ngo ibintu byose bigoye bifite inkomoko mu bintu byoroshye. Ni kimwe nuko ibintu byose binini bifite inkomoko mu bintu bito. Twa tuntu wirengagiza nitwo turema ibibazo bikomeye cyane. Twa tuntu duto witaho nitwo turema ibisubizo bihambaye. Witegura ingorane binyuze mu buryo wita ku byoroshye. Aranavuga ngo umuntu ushishikajwe n'ibigaragara atinyuka urupfu, hanyuma umuntu ushishikajwe n'ibitagaragara nawe agatinyuka ubuzima. Umugabo w'intwari hano hanze nuriya watinyutse urupfu. Umugabo ufite ubutwari bw'imbere muri we nuriya watinyutse kubaho byuzuye. Mbere yuko isi rero yisubiza ibyo yagutije byose, siga weretse isi ibyo wagerageje byose, ibyo wari ufite byose. Aranavuga ngo umuntu utsimbarara ku bitekerezo bye cyane abantu bake nibo bemeranya nawe. Iyo uhagaze ku bitekerezo byawe cyane ujya uhora witeguye no guhagarara wenyine. Bigeze no kuvuga ngo rimwe na rimwe iyo ureka icyuri cyo uhinduka icyo wavukiye kuba cyo. Hari igihe bidusaba kurekura icyo wibwira kuri cyo, icy'isi yakwise cyo, kugira ngo ushyikire icyo wavukiye kuba cyo. Rekura status yawe kugira ngo ubeho nk'uko kamere y'ubuzima yabigenye, kugira ngo ushyikire icyo wavukiye kuba cyo. Aranavuga ngo abanzi b'umuntu ntabwo ari abadayimoni, ahubwo ni abantu nkawe. Yaravuze ngo umwana wanjye gicunga ibitekerezo byawe bizarinda amagambo ava mu kanwa kawe. Nucunga amagambo ava mu kanwa kawe bizarinda ibikorwa byawe. Nucunga ibikorwa byawe bizarinda ingeso zawe. Nucunga ingeso zawe bizarinda imyitwarire yawe. Nucunga imyitwarire yawe bizarinda iherezo ryawe. Uyu
umugabo yaravuze ngo numunyembaraga uri ubasha kuyobora abandi ariko numunyembaraga kurushaho uri ubasha kuyobora ubwe igeze no kuvanga ikimonyo kigenda kiruta kure ikimasa gisinziriye aranavuga ngo mu miturire uzatura hari ubutaka buhagije mu mitekerereze ujye byoroshye mu makimbirane ujye ushyira mu gaciro mu gutegeka ujye ubumutoza aho kuba umugenzuzi mu kazi uzajya ukora ibyo ukunda kandi bigushimisha mu muryango icyo usabwa ni ukuhaba kubonera umwanya uhagije abantu basobanuye byose mu buzima bwawe uyu mugabo aravuze ngo umuyobozi mwiza sugaburira abaturage ahubwo umuyobozi mwiza nure mu buryo akarema amahirwe atuma abaturage bigaburira ubwabo kuri Laozi umuyobozi mwiza w'ikirenga ni wa wundi utuma abaturage bavuga bati nitwe ubwacu twabyikoreye twarabyikoreye ubwacu kuri Laozi umuyobozi mwiza suri uzamura abaturage be ahubwo umuyobozi mwiza nuri yurema uburyo akarema amahirwe atuma abaturage bizamura ubwabo iyo umurimo w'umuyobozi mwiza urangiye abaturage baravuga bati twarabyikoreye ubwacu aranavuga ngo inzira y'umunyabwenge ni ugukora ntabwo ari ukurushanwa rero navuze ngo mu bikorwa abantu bamanika amaboko akenshi babikora habura gato ngo bagere ku ntsinzi umunyamahirwe rero ni wa wundi witwareka ku iherezo nk'uko yari ameze ku itangiriro uwo ni uzabasha kubona intsinzi yaravuze ngo binyangamugayo kuri babantu b'inkunda mugayo kubera ko nibo babikenera cyane urukundo babandi badakunda nibo babikenera cyane fasha abantu batajya bafasha nibo babikeneye cyane bwira neza bavuga nabi nibo babikeneye cyane sekera abazinze umunya nibo babikeneye cyane anavuga ngo gukundwa n'umuntu biguha imbaraga ariko gukunda umuntu biguha ubutwari aranavuga ngo nta kintu cyoroshye nk'amazi ariko nta n'ikintu gishobora kwihagararaho imbere y'amazi hanyuma Laozi yaravuze ngo iyo wamenye ko ibintu byose bihinduka nta kintu na kimwe ugerageza kugumana iyo wamenye ko nta mpamvu yo gutinya urupfu nta kintu na kimwe udashobora kugeraho mu buzima ariyo n'amagambo meza y'inkomezi yavuzwe n'icyamamare Laozi iri jambo ryagucitse reka dure kuri YouTube channel dash dash TV.